Pues se captó antes de entrevista que cambió. Indimba kwindi cyangwa ati ntago akwibabareye ngugira amahoro rwose imusifuze ibyereyo kabisa hano bigaragara cyane ibintu biri professional kabisa ntago biri professional. Yanjye Bonel ni macho nziza cyane sa twavuga ko babibye sport nayo ni ikipe yakaba yatsinze mu cyo cyambere mbona Fana barre yo hano batemera imisifuri igaragaye hano kuri Kigali Pera Stadium. Sifuri ntihemeye cyane rwose mw'abantu mwe. Sifuri rwose uyu munsi irimo ikibazo gikomeye. Yao yao ya kabisa ya. Not a good thing kabisa. Breve. Afana babaye cyane kabisa. Na ya mashi adakubiswe. Rayon Sports kabisa yibwe bagiye gutaba babaye hano kuri Kigali Pera Stadium imisifuri ku rwego rwo hasi cyane nzakubita amashyi imbabareba ngomba kubanza kuyerekana hano geste nziza cyane hano fair play kabisa rayo ku mutima geste nziza nkundira abafana ba Rayon Sports abafana ba Rayon Sports bameze nk'abafana ba Dortmund bakamera nk'abafana ba Panathinaikos kuva mu gihugu cy'Ubugereki nkunda geste bagira kabisa rayo ku mutima mu bibi mu byiza mu byago mu byishimo kabisa geste nziza cyane ngiye para police fc
kipe Rayon Sports akaba itsinze nk'ibitego bitatu hano ariko rwose rwose umusifuzi hano ababaje imitima y'abantu benshi hano kabisa itsindwe byibuze cyangwa inganye ariko imisifurire kabisa nongeye kuyikwesheninga ku rwego rwo hejuru Prince Rudasingwa utsindiye Rayon Sports njya nk'umutasi ndebe kabisa niba ngo ibisifurire muri FIFA kongera akaturebera kabisa kuko ibintu byawe mbonye bitari professional uretse kuko imisifuro iciriritse iratuma kabisa mpamagara Rozane mu Buswisi sifure ntakunze cyane kabisa akunze cyane sifure ku rwego rwo hasi ubona ko Cezarfan yamaze kugera mu kiganiro n'abanyamakuru kuri iyi rige yacu bakwiye kuba bafata byibuze ahagenewe press conference kabisa bakashyiraho y'abanyamakuru iby'iwacu wanarije rwose aba ari ibindi bindi Watch a cell phone, Kabisa.